turabashimiye cyane abadahwema kudukurikira ku channel yacu. Ahangaha wageze rwose naho ntugende rwose utaduteza amatwi, kandi ikindi ukande subscribe. Urabona yuko ino channel nibwo igitangira. Uyu munsi ndashaka kuganira n'abadiaspora. Abadiaspora ni abantu beza, kuko usanga ibintu by'ubwitange bari hejuru cyane, niko navuga. Ugasanga baratanga ama contribution ku bantu babakene, abantu batifashije. Ariko ndashaka kugira ikibazo mbabaza. Nibyo koko murafasha abakene, mukabaha icyo rimwe mukohereza amafaranga kugira ngo babafashe? Akenshi nanone nibyo mwohereje amafaranga, ariko se koko amafaranga mwohereje agera neza kubo mwayoherereje? Icyo ni ikibazo nibaza. Murabizi yuko nta kintu umuntu akora adafite intego se, cyangwa amafaranga yose watanga ahantu ubuzi yuko uko biri kose azazana inyungu. None gufasha ni byiza cyane, kubera ko buri muntu aba afite ku mutima we igitumye afasha. Nkanjye iyo ngize gutya nkaba nafasha umuntu runaka, ntago mba mfite intego yuko ari we uzongera akamfasha, ahubwo mba mfite intego yuko hari icyo Imana izakora ku buzima bwanjye, kubera ko isi irazenguruka. Murabizi namwe mwese, isi iyo uhaye umuntu igiceri cy'ijana ni urugero, iyo izengurutse ishaka kugutamo nk'igihumbi. Niyo mpamvu rero abantu ugomba kuba ufite intego mu cyo wakora cyose. Niba ari gufasha, ukaba ufite intego y'uburyo nyine ugiye gufashamo. Abadiaspora rero ni ukuri muba mugomba kuba nyine mufite iyo ntego nyine tu, ariko ukajya ugira n'amakenga, ukavuga ati se niba ari amadolari 100 ntanze, ese koko aya madolari 100 yose agiye kugera kuri nyiro ndi gushaka yuko ageraho, amusapotinga, amufasha? Rimwe abadiaspora baramujya munsetsa cyane, mujya munanangaza pe. Nibyo, rimwe mugafasha abantu bifashije ugasanga muri gufasha abantu bifashije, uza abantu nabo barabuze za mituweli, uza abantu barya bigoye, ariko ugafata amadolari 100 ugahita uyahereza umuntu nawe n'ubundi wifashije. Nta mpamvu yo kuvuga bari bo ibyo ntibindeba, ariko reka nkubwire, gufasha uwifashije sintekereza yuko hari umugisha ukuramo. Ntawo pe, nta mugisha ukuramo, ahubwo nibyo hari abantu beza ubasha kukugeza ibintu, iyo support ukaba uzi yuko izamugeraho neza cyane, izagenda igashyika kuwo ushaka yuko igeraho. Yenda ukaba uyitanze, umutima wawe ukumva yuko izagera kuwo igomba kugeraho, yewe n'uwo muntu akagutumikira ikagenda ikagera kuwo ushaka kugera. Abo bantu barahari beza rwose, afite umutima. Nkunda kuvuga uko batagira umutima nyine uriho mukushi tu, ko hari abantu ugezaho iyo support bakayirira, ariko ugomba kuba sure niba koko uwo muntu yizewe tu. Turabakunda, muradusapotinga, bamwe na bamwe murabasapotinga, ni byiza. Tumwe abadiaspora mwe turabikunda, ariko ku kintu cyo gufasha pe, ndabizi koko nibyo mukunda gufasha, ariko mureba abo mufasha niba koko iyo mfashanyo bayikwiriye. Ni abo musapotinga, murebe koko niba uko kubasapotinga bibakwiriye.
kandi nanone mubanze murebe niba kuko namwe izo nyungu zizabagarukira. Yenda zishaka kuba atari izo mu mafaranga ariko zikaba izo mugisha uturuka ku Mana. Ese uwo muntu uhaye urabona kuko iyo Imana izaguha umugisha? Niba atari uwo ukemuriye akabazo ka mituweli cyangwa k'imirire, urabona ko uwo muntu Imana izaguha umugisha? Ntabwo nzi ku mutima, uriya dufite Imana ireba ku mutima. Uriya ku mutima hari ukuba wabitekereje. Biba byiza nyine iyo ubanje gutekereza ku kantu nako ukabanza ukabyigaho ukumva uko bimeze. Gusa ni byiza, turabakunda cyane, dukunda uburyo mwumva ibintu byacu, ibyo tugenda tubagezaho mukabyumva mwibereye iyo ngiyo. Ariko njye nashakaga yuko twiganira ku kintu kijyanye no gufasha, ikintu kijyanye n'ubufasha mu support mutanga ku bantu b'inaha ngaha nyine, aho muri aho ngaho irwota amasimbi. Nibyo nashakaga kuba twabiganiraho. Ni byiza, ariko mubyigeho namwe, mubyigeho, mwongere mubyigeho kugira ngo turebe ese ubufasha mutanga, support mutanga iraza ikaza igashyika kwa wa muntu. Urareka ngire ibintu byo kujya ubuvuye mukaza mukabuhereza bari abantu bagezeyo. Nibyo agiye hariya ukoresheje ubwo bufasha wamuhaye, kandi uwo muntu wo hasi nta kintu, kandi washakaga yuko bugera ku muntu wo hasi byibura nako n'ibyo bintu ukamukora agasitoke ukagira gute. Ba diaspora muri abantu bacu, mwige ku icyo kintu cyo gufasha, ariko mwabanje kubyigaho. Rega umutima mwiza murawugira, ahubwo wenda wasanga abo mwoherereza boro zo kugira ngo zifasha abantu b'inaha ngaha, zifashe abana se, abantu b'abakene, sinzi so ariko buriya muzambwira muri comment muzambwire ngo bimeze gute. Muri abantu beza, turabakunda, ni ukuri. Imana ijye ibaha umugisha, abitanga Imana ibaha umugisha. Ni ukuri ubwo iyo support yanyu ibikenewe cyane, ariko ni ukuri mujye mubashuwa niba koko iyo support yageze kubigomba kugeraho, kandi niba itagera kubigomba kugeraho muyihagarikaho kugira ngo ize iribwe n'abo washakaga yuko, n'abo utegeza ushaka yuko ari bo bayirekipera. So Yesu abaho umugisha, akomeze abateze intambwe, mukomeze mukorera ibiceri byinshi cyane. Ariko nanone mwakakoreye amafaranga, ariko mwibuke yuko hari ahandi hadutegereje aho muhakorere. Imbaraga nyinshi tuba twazishyize mu gukorera ibyino aha ngaha, ariko hari ahandi hadutegereje naho dukwiye kuba dukorera nk'uko dukorera amafaranga. Abakunda cyane ba diaspora, Imana ibaho umugisha. So byiza cyane, murakoze cyane, ni ukuri. Ubwo bwitange muzabuhorane, iyo support Imana ikomeze kubapushinga kuyitanga, ariko muyitange ku bantu banyabo, ku bantu ko kigenewe. Nkanjye igiceri cy'ijana cyanjye no kugitura biba bigoye no kugitura nyijyana mu rusengero biba bigoye. Aho kugira ngo nyiture
hari umuntu uba ugikeneye n'umushombo w'ibijumba uvamo mani mu cyaro umushombo w'ibijumba uvamo, imboga zivamo zijana, kandi buriya ntago aho kugira ngo uburare ewana wagira gute wagura n'ibyo bijumba. Biba ari byinshi mu cyaro, biba ari byinshi mu mbabarire, ariko mu diaspora ufashe amadolari 100, ni amafaranga menshi cyane, yakwishyura inzu y'umuntu w'umukene se, cyangwa igahita ayo mafaranga yahita amuhindurira ubuzima umuntu wo mu cyaro ako kanya. Uzi ibibwana byo, uzi inkoko ziri yanakoze agasitoke yanatishije imirima yo guhinga. Ba diaspora amafaranga mutanga yahindura ubuzima bw'abantu nka 5 bo mu cyaro cyangwa 10 bo mu cyaro, kandi ugasanga ibintu ni byiza cyane. Aho kugira ngo rero mukomeze mufashe abantu bo mu mujyi, ba diaspora bacu, aho kugira ngo mukomeze mwibande mu bantu bo mu mujyi, mushaka umuntu ufite umutima mwiza abamanukira bereke yuko yatanze ibintu mu cyaro, aho kugira ngo nanone ikintu cyo ba diaspora mubyigeho mutange ubufasha ahantu bukenewe pe, mutange ubufasha ahantu bukenewe, aho kugira ngo mujye umuntu agezeyo mujye kumwongerera. Nta kintu Imana yaguhaho umugisha inshuti yanjye, nta kintu Imana yaguhaho umugisha. So rero mutange ubufasha ahantu hakenewe. Ni ukuri ndabakunda cyane, nanjye ubwanjye twese turabakunda, abo muha ubufasha muri rusange twese. Imana ikomeze ibahe umugisha, murakoze cyane. Ciao turi kumwe cyane, ni kuri Papa Rwanda, ugende mukande subscribe. Imana ibahe umugisha cyane.